Ikaze Big Power aho muri hose ndabakiriye ngiye kubagezaho amakuru y'umusitari bita Bruce Melody, amateka ye, ibyo yakoze, ibyo byose nibyo tugiye kugenda tureba, n'ibyo bamuvugaho uyu munsi. Ese nibyo byose ndaza kubaha evidence, ndahari ku bwanyu. Bruce Melody rero akaba yaratangiye gukoresha imbuga nkoranyambaga nka YouTube ku itariki 19 z'ukwa gatatu 2015. Akaba amaze kurebwa n'abantu na miliyoni 89 bose, ariko harengaho n'ibihumbi, ntabwo nigeze mbisoma. Cyambere no umubare fatizo ni miliyoni 89. Bruce Melody akaba afite abantu bamukurikirana cyangwa se subscribe, abantu bamukurikirana abasubscribe n'ibihumbi 623. Nababwiye n'abantu bamaze kumureba ko ari miliyoni 89. Afite video zirenga 140. Mboneraho no kugenda nakira abantu mwese mugeze kuri uyu muyoboro mushya Pelo TV show. Ikindi twamamariza ubuntu, ukeneye kwamamaza ni ubuntu gusa ni ubuntu, nicyo uyu muryango ubereyeho, ni ugufasha buri wese ukeneye kwiga Icyongereza, ukeneye gufashwa serivisi zibanze turazitanga. Ikaze andika muri comment icyo ushaka kwamamaza muri video turakora ikurikiraho, turakwamamariza ku buntu, nta kiguzi. Okay, twakomeje. Bruce Melody akaba yarakomeje kugenda amuvugaho ibintu byinshi, ko ari umuhanzi uri selfish, wikunda, agenda atanga amafaranga ku maradiyo, ku binyamakuru, ngo bazajye bakina imiziki ye yonyine gusa, abandi bahanzi imiziki yabo ikaburizwamo ntibayikine kubera karuswa cyangwa se akantu kaba katanzwe. Aya ni amakuru amaze iminsi acicikanye hano ku mbuga nkoranyambaga. Yakunze kubitangaza impamvu yahunze, ko yahunze agatsiko k'abahanzi harimo nk'uyu icyamamare Bruce Melody, ariko mbere atari yazamuka Yago Product cyangwa se Yago Pan yamwimvagamo, yaje kumugabira inka aza kuyanga, amwaka amafaranga mu muco. Ibi ntabwo bibaho, byara amakosa akomeye. Ariko uyu munsi Yago arenze Bruce Melody. Yago afite ibihumbi 777 bimukurikirana by'abasubscribe, akaba afite miliyoni 123. Ndaje mbagezeho ibindi mu kanya.